Hano se niho mu rugo? Ariko narumvishe ngo hari abahungu ngo bari kubatereka mwebwe abavandimwe, njya numva ngo bo kwa Kanyandekwe, murabo kwa Kanyandekwera? Ni twebwe ariko. Shabira n'akazi, mugombe kwitonda, iwanyu ngo baragiye. Bagiye hese? Siko numvishe ra? Bamaze iminsi bagiye. Okay, rero mwitonde, sibyo? Abahungu rwose b'iki gihe murareba bazabahemukira, sibyo? Yego. None se mu rugo hamaze iminsi haza ingegera z'abahungu, ariko nyine twaraziyamye, ntabwo ziherutse kuza. Rero mukomeze mwitonde, muzagera igihe mubone nyine abasheri. Ntabwo Turi murageza igihe. kwihuta nyine, reka tujye gukora imirimo yo mu rugo, kuva tutahiriwe wasanga byanapfuye, reka tugende. Mwitonde. Yo, oh chérie. Shaka dutembere imbere za nshuti zacu mwana. Boy, uruki wakintu. Sana. None gihisemo kumpobera wakintu ni wane. None. Reka dutuziye tuganire. Sha nyine nk'uko mubibona, chérie wanjye nyine kandi gutembera nawe mwaka kagoroba kugira ngo nyine tujye kurya ubuzima ku mazi. Mu gihe se mwana? Sha nawe twari twikojeje iyo hirya nyine, ahubwo nari nzi ko ndi bukugereho home nyine ngo nkage udusitori ngo ukuntu nyine, ariko nyine nanjye mba ndi kumwe na petit frere hano agenda amuhera mapu. None se? Sha nyine cyana ko ari sawa. Cyana nk'uko ukibona rero narakihebeye, urumva ngira ngo urakizi. Ntari. Ariko reka tugaruke mu magambo, urumva uyu mwana nk'uko umureba, ndi kuguha gahunda, ngiye ku mazi, urumva ngiye kugitembereza nyine muri weekend. Ariko reka mbaye agahunda, mwagiye kureba bya byana by'ibivandimwe ko ngubu byibereye mu rugo, kwasanga mugahita muyoka amahane mukanabitereka. Dore shuba ojo aho ukoze umuti wakira twikozeho petit, twikoze Yose, hano. ariko amasezerano. Twikoze. Sawa. Grande se, twazanye itorosho, twazanye amazi, kutari gukoropa bimeze bite? Ndaje mu kanya mbikora. Iki? None se wa muzamu ari hehe? Ari kumuhamagara mu gikari. Claude! Mabuja. Bimeze ute? Ni sawa. None se akazi kawe kari kugenda nta kibazo? Ahubwo ikindi gukora hano. Oya, byihorere ibyo ngibyo, byihorere, ingegera zitaza kuza hano muri uru rugo rwacu. Genda ucunge hariya ku marembo. Kandi ntihagire umuntu ukwinjirana. Yego, mabuja, Bikunanira reka ute utaha iwanyu? Ni ukuri kw'Imana, n'ubundi aricyo mbikora Iwanyu nawe. ntuhazi rero tujyayo. Yego, reka nigendere. Ndajya kuhacunga. Ikintu wasigaye ukora hasi. Abakobwa barahari se? Barahari rwose. Nese ko mbashaka ndababona gute? Kamwe n'uduce ntabwo wakwinjira aha ngaha. Nese ngo wikoma angahe Udutere kugira ntabwo ngo ari ikibazo keke yanjye. Mupfe kunyatsa gusa. Angahe ushaka? Nka desi. Mbese akira igitanu wakintu. Hasi. Ngo reka njye numva rero. Nawe nyine. Zamu, ukinjiza ibirara hano. Ubwo bagwaye ibiceri ubwo ngo n'ibyo bya cyane tunataha iwanyu. Siko nakubwiye tugenda turi wowe unatiraguza. Rwose mumbabare umunsi wa none. Wemeye ibiceri ubwo nibyo uracyura ngo ugenda. Ngo namwe n'umusinya mugenda. Ese twagushaka. Munshakira iki se? Munshakira iki? Ese ntabwo. Ku buryo muza guhenda ubwenge zamu ngo mumuhe. Ntabwo tuba twamuguhenze ubwenge uriya muzamu wawe mwana. Nimusibe muko Ahubwo wowe mugenda. ikibazo ukora ushyiraho abazamu b'abana. Ariko ntabwo ari ukumwita umwana da, niwe yagukoreraga akazi cyane na mbere nta kibazo. Ahubwo wihangane wumve icyo tukubwira. Nimusibe nyuma mugenda. Tunyuma mugenda. Njyewe nshaka ikintu kimwe cyonyine. Muzashaka ikindi gihe. Mwe mute mukamuhenda ubwenge zamu. Umuzamu ase gutesheje umutwe basi. Mugende nyine. Mama ncano ndebe ko iminsi yagiye kamagare. Vuba rwanjye abaje. Keza. Keza. Karame. Ngwino hano. Genda gushakisha aho rwari uri hehe? Nicaye hano. Se bimeze bite? Wiriwe ute? Umunsi wiri umeze ute? Ukuntu byagenze mu gitondo zamunjije hano ubusore, none se mwirukana bamuha amafaranga 150. Nose kuki wamwirutse? No ubwo byagenze rero kwinjira hano abasore. Wowe umva ukuntu wari kubigenza. Ntabwo icyemezo kizima ari uguhita umwirukana, ahubwo wari kumukosora. Namwirukanye. Ukamubwira ko amafaranga atazongera kuyafata. Njye namwirukanye. Cyangwa akaguhamagara nawe ukaza ukamufasha. Yagwe kadamagare mama. Yohereze abazamu bakomeye bajye baza babe bagaze hariya. Ibyo ngibyo nabyo byarutwa. Sha, uko bimeze rero, umunsi nzategura igihe nzakwambikira impeta sinkuzi. Ikosa azajya ukoramo n'ibyo bibanda na mama. Ewe samani izi ni zose. Yo noneho raki njyewe uranyemeje. Iyo kuye we sha, reka wabonye icyo kindi wariho. Wibeshya. Sha, iki cyo kijyanye urabibona sibyo, uzakora uzadufotore. Njye buriya nagize niya myiryo yawe none ni yewe we. Sha, wigeze aba Gusa ni wowe. Uyu nguyu iyi ni inshuti yanjye, ahubwo reka njye kubicaza mu nzu, njye kubicaza hanze mwese ubwo muje, reka tugende kubicaza mu nzu ntari ugomba. Banda buri jana akora atari hirya. Hari hese ubundi wari waraturutse hehe? Cyangwa se bakwirukanye bakuzize? Se bite ba? Ni sawa. Ese amakuru se? Ese ko muranga ngo mwavuye ku ishuri ra? Ahubwo barandaburije ku kazi nakoragaho. Barakuraburije se? Bakuraburije ute? Baranyirukanye. Wakoraga iki? Nakoraga. Wari warataye ishuri? Oya. Nese wowe mukobwa. Nanjye nyine ndi kugenda nshaka akazi. Uri gushaka akazi? Ariko buriya hari ikintu nabafasha. Hari umuhungu w'umukire bita Lucky, ni umukire pe. Afite kampani akoreramo, nabarangira akazi wenda mukaza mumukorera isuku. Dukoreye rwose. Okay. Okay.